Aleluya. Umbe gushima mami.
ubifate nga kwa kundi kwa Mose. Yakorele mbele mami, umuchirije awane diputa. Wambe gushema mwe kano katondo, indirimbo mushimye. Kubera urukundo ngukunda, yo kukuru mubyeyi wanje. Mose yarakuririmbiye, umaze kumuyagwanira. Umwambukije Yorodani, aririmba intsinzi yawe. Wambe ko mushimye Yesu, wambe ko nshimye data wanje. Wambe ko nshimye abamarayika, batabara barengana. Wambe ko mushimye Yesu, wambe ko muririmbira. Nako kundi Dawidi yakuririmbiye mwami wanje. Wamukishije urugamba rumanzi Sauli. Yo, uramutabara, maze aririmba intsinzi yawe. Yafashe umwitero mwami abitera Yesu arabyina abyina umugore baramuseka ababibonaga nawe ati Dawidi yasaze ariko nagaru gusararo tuba turimbira urukundo rwawe tuba tureba ineza yawe tukagushima bikaturenga tukaririmba intsinzi yawe Yesu we ntawe utakuririmbira haleluya nguwo mwami wanjye ugire neza uwibutse urukundo rwawe uwibutse ibyo ukora byinshi uwibutse ineza yawe aleluya ngo niyo mpamvu ngagushima kandi akakuririmbira niyo ndirimba ikagukora ku mutima aleluya kubera yuko mwami wanjye ngo umukiranutsi iyo yibutse ineza yawe iyo yibutse ibintu wakoreye ubwoko bwawe iyo areba urugamba urwanirira abana b'abantu twebwe turi abanyabyaha muri iyi si ngo hanyuma ngo duhita dushi ngo mana yanjye ngo uhita witegereza ya ndirimbo ngo ugahita uvuga ngo mwana wanjye haleluya ngo Dawidi wishimiye indirimbo ze ngo kandi ureba umudiho akubyinira ngo kandi ureba urukundo akunda abantu ariko ukareba ubwo bamwanga ngo hanyuma Yesu Yeruzalemu ugahitamo gutabara ni ruda yabaruda nabaruda kazi ndetse no toroda dutoto tarafatiranga muntu n'inshuti zacu ni ukuvuga inshuti z'abaruda uburyohe ruda ruda nicyo gisubizo cyo kuri cyonyine kibaho niyo mahitamo ya kiremwa muntu ku isi ya rurema ayandi mahirwe yose inkwakuzi zarayaba papuze zayabakuyeho mu kigande zayateye busu mu
tuzayikuraho iyo misoro yagoye abaturage benshi ntibige abafite ubumuga bwo kutumva ntibigishwa nta bigo byabo buri karere twe tuzubaka ibigo by'abafite ubumuga bwo kutabona bwo kutumva bw'uruhu bw'abatagenda baramugaye amaguru yarahinamiranye cyangwa amaboko cyangwa umutwe n'igihimba intoki se amanose amatwi iminwa se ubumuga butandukanye turaje tububakire amashuri amavuriro n'amazu yabo yo kuzabamo ibihe byose kubera ikibazo cy'umwihariko bifitiye kuri bo isi ntiyababereye uburyohe bakeneye kwitabwaho ku bw'umwihariko ahandi wabona uburyohe hose ku isi usibye ruda muri ruda y'abaruda ruda y'abaruda ni uburyohe bw'akatangaza bw'akataraboneka ndayibatuye ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda 2000 kuri Afurika n'2020 ku rwego rw'isi ruda ni uburyohe n'ubukombe kuri bose nta vangura irya diriye ryose haba bafatemo imigabane ku isoko ry'imari n'imigabane buri muturage wese uhereye hano iwacu Rwanda mu karere ka East African Community naho byubahirizwe hose no muri Afurika yose Leta Zunze Ubumwe za Afurika kabiri
United States of Africa to icyo gisubizo cy'ukuri kihari kandi cyabonetse ku isi ya rurema kuva isi yaremwa kuva ku bw'Adamu na Eva Imana ireme ibihumeka n'ibidahumeka Nashimwe ku Uwiteka. Yaturemye ikeneye ishimwe. Yaduhaye byose. Niyo mpamvu turimo gukora umuti muri labo zacu. Tuvuze labo ni laboratore ibihinnye nuko tuvuga duhinnye FBS FBS isobanura Barafinda Sechikubo Fred Ni mpine yaryo East Africa, Africa n'isi yose uburyohe gusa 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 Kuri ku isi yose uriho nuzabaho nubwo babayeho bagiye rudi taraza ariko bose turayibatuye twaratandukanye ku maso ariko aho bari bo baraturuzi nubwo twe tubibuka tandukanyirizo ubwo ni itandukaniro riri hagati y'abazima n'abapfuye batuvuyemo batakiriho nuko abazima bakomeza bakazirikana ababo abo bakundaga barabanye cyangwa se barababonyeho cyangwa bumvise inkuru zabo udukuru twabo akanunu kabatambutse naho kubapfuye bo twe ntitubabona ariko bo bafite ubushobozi bwo kutubona ku isi yose abakiriho muri ubu buzima Uwiteka yaduhaye
Peturibuka. Ibyo tubayeho, ibyo twabayemo, ibyo twahuye nabyo, ibyo twakoze, ibyo twakorewe. Ariko abatakiriho bo baratubona bakaba batwicara iruhande, batwicara inyuma, twaba tugenda baduturuka inyuma, tugendana nabo baduherekeje, ariko twe tutabibona. Niyo mpamvu kenshi tugira n'amahirwe. Umuntu yaba agiye kugira icyaba n'ibyo bita impanuka, ubwo bakaba baragutabaye aho, wowe ntumenye impamvu ibiteye. Wanyerera, wari bugwe, ugakubita umutwe hasi, ugasandara, ugashiramo umwuka, aho ugatabarwa n'abo ngabo utabona. Ubwo agatima mpembero kuba kagira bakameba bakeka impamvu ko Uwiteka akoze umuti. Imana ikora umuti mu nzira zitandukanye mu buryo bwayo bwite. Mubimenye. Byose mubimenye birashoboka. Kandi birashobotse. Amatwi yanyu yumve neza. Abyumvirize. Ubu ni ubutumwa mutari muzi. Nibyo turaje tubishyire mu bikorwa, abandi bose bazigaya banicuze kubera iki batakoze ibyiza kandi byari bihari. Nuko Abaruda baje gukora umuti bakureho ibyo bigoye Abanyarwanda, babimenye. Barigase ku ipasi ishushye, duhindure ibigoye, tubihinduremo ibigori, tugaburira abashonje, tutitaye kuba abashonzesheje. N'aba bashonzesheje ntituzatume bashonze, tuzabagaburire, tubarute. Dukore imishinga hirya hino, ishinga igashingurira. Itambo kikwirakwira hose, kwirakwizwa hose, aho gukwirakwiza ubugome n'ubwandu, virusi zitandukanye, uhereye kuri SIDA, ugakomerezaho indwara nyinshi, izigaragara n'izitagaragarira amaso ya kiremwamuntu, ariko ari kirimbuzi. Satellite hafi kuri wa esha akadomo ruda akadomo TK, amakuru yose kuri satellite mu Rwanda, East Africa, Africa n'isi yose, ihuriro ry'amakuru yose. Barafindarization, barafinda style. Inshinga tubarafinda rise iraje ibacengere ibiyanya mukora umuti nama. Ni ya mbere, Ruda ni ya mbere,
irikurikira iranikurikira maze ubugira gatatu izanikurikira mu bitega amaso tuzarwanya ibyo kimonogoshe akarengane kibihekane indiri yako tuzayica bararenganye mwarimo akakwigisha ukaba umujenerali ukaba minisitiri ukaba umukire umushoramari munyenganda munyemari umuganga kabuhariwe inzobere umupilote w'indege kapiteni w'amato ku nyanja amanini n'amato mwarimo akabigisha ubwenge mukamuhemba make mukamurenganya umusirikare akabarinda abarindira umutekano wanyu n'ibyanyu mukamuhemba make umuganga akabavura akabakiza uburwayi ubu na buriya mukamuha make tuzanye minisiteri 200 zizabarengera ku rwego rw'u Rwanda kwa East Africa na Afrika n'isi yose iyi ni ruda kuko bose bararenganye n'ababafunga tubakurikiranye wasanga aribo bafite ibyaha bikomeye kandi birebire bikweduka nk'imikoba itagira higarukira Ruda yacu ruda yanyu ruda yanje n'uburyohe ndabo batuye ku isi yose abagore n'abagabo abafite ubumuga mwese mwihangane Imana iraje ikora umuti abanze kubyumva mu matwi bicengera mu bwonko bafite icyizere ko bizaba amateka byose bizava izo mbogamizi ibibangamiye ikiremwa muntu ku isi bizaba amateka ndabarahiye nari gase ku ipasi shushu umusaza w'ukuri parafinda sechikubo Fred umunyapolitike mwiza w'amahoro w'imyaka 250 mu bwonko ibinyejana 200 n'igice mu bwonko kureba kure kumurika kure turayoka kamera za perezida wa Ruda zirafokasinga zifokasinga kure zireba kure zigafata intekerezo imyiyumvirire ya kiremwa muntu amajwi yose aho kuri data device data device ibika makuru yose muri ruda ifaranga ryiza bimwe ku isi yose bizakoreshwa ishaka n'impuzamiryango mu bimenye ntabwo ari umuryango
risangiza bose imiryango yose kwisi umuryango kundi ukabona icyawutunga bakabona icyo bakora bakibesha bakirwanaho iterambere kabiri ya bose apana ryabamo bagafata imigabane ku isoko ry'imari n'imigabane guhera mu bwana abene igihugu bose abene karere ka East Africa bose abene Afrika bose n'abene si bose hamwe iyi ni ruda n'ishaka nyashaka ya politike ryiza demokarasi yihuse y'ibihekane y'abaruda tuzanye ku isi ya Rurema kuko bare yarenganye barabarenganyije babahemba make bakora cyane abakora gahoro bakarya cyane bakikungahazaho ibintu byose byo ku isi bakigira abakozi ba cyane kandi bakora cyane nk'inganda n'abarimu kuko n'inganda zikomoka mu maboko n'ubwenge bw'abarimu ibitaro n'amasoko n'imihanda n'imijyi byose bikomoka mu bwonko n'amaboko y'abarimu n'amaguru yabo bagenda amanywa n'amajoro bigisha abakuze n'abakiri bato uruganda rw'abahanga the industry of international intellectuals abarimu ni plant ni farm ni factory ni industry wafata famu wateranyaho iyindi famu bikabya kubaka plant plant wateranyaho plant bikabya kubaka factory factory wateranyaho factory bikabya kubaka industry biterwa na arrangement muri ascending order wabipanze kushaka guhera kuri plant wateranyaho indi plant bikabyara famu wafata famu wateranya hindi famu ikabyara factory factory wateranya hindi factory ikabyara industry ubwo namwe mukomeze muteranyeho factory teranyizeho factory tubonye ko ari industry noneho industry yuteranyizeho industry ibyara iki ndababaze ndi mwarimu mpuzamahanga umunyapolitike mwiza barafinda sech kuba Fred nteyeho n'icyemezo cyacu cy'abaruda ngaho kaminuza ni munsubizi mwara minuzi abarimu abigisha n'abigishwa Transporting a governor car.
Kebokaz, imodoka zo mu kirere mu misozi yose y'u Rwanda. Ahari ibishanga byuzuranaga, imigezi n'imyonga, ibyo byose turaje tubitunganye neza, hajye hananyuramo n'amato atwaye abantu n'ibyabo hirya hino mu Rwanda hose, i Burundi hose, Congo yose, Tanzania hose, Uganda hose, Sudan hose, birumvikana Kenya hose, birumvikana Ethiopia, Somalia, birumvikana Republic of China. Santira Afrika, hano tugarutse muri Afrika. Zimbabwe nam, South Africa, Angola, Chad, birumvikana, Misiri, Liberia, Ivory Coast, South Africa, Namibia, Tunisia, Angola, aho Rwanda, Rwanda, muzaze mu Rwanda, you are most welcome in Rwanda, the capital city of USA too. Ni ya mbere impamvu nziza nyinshi 200 zizarengera bose muri byose aho kiva kikagera Industrializing Rwanda. Spreading industries in their permanent locations within all the available and possible localities to localize our Rwanda, Africa, and the whole entire world, meter to meter, kilometer to kilometer. Shuri matoya ichuche mu
Conurbation is everywhere. Town plus town plus town plus town plus town. Different townies, conurbationies. To city. City to city, city to city, to capital city. Beautifying our Rwanda is our main agenda in Ruda. East African Community 2, USA 2, and the whole entire world. Ruda ni Ruda. Nuburyohe. Birumvikana. Televiziyo ya Ruda ikabimurika. Radio ya Ruda ikabisakaza. Niyo mpamvu yitwa insakazamajwi. Indikitwa insakazamashusho n'amajwi. Birumvikana, uyu ni umusaza barafinda. Sechikubo Fred, umunyapolitike mwiza wa mahoro, kanda mahoro samahani. Peace isn't any sourciness in human population is hither and yon all over the world. Let us build our beautiful world, the colorful world. This is the international pasiru being given to us by God, He Himself. Through theocracy, fighting theotechnocracy. Gutekinika turabyamaganye, twimakaze ubuyobozi. Nyabuyobozi buturuka kuiteka. Apana imitegekere ya kiremwa muntu ya nta kigenda ya nta shoboka. Bategeka ibidashoboka nabo ubwabo batashobora gukora cyangwa kubahiriza. Babitegeka bakene, babitegeka bamwe, babitegeka abatabona ibintu kimwe nkabo. Bazizo mone bitekerezo bye Imana yamwihereye kubuntu bataguze batanaguranye. Kandi bo nta wabarenganyije kubwa kubw'ibyabo. Abarenganywa batanga freedoms. Abarenganya nta freedoms batanga. Batanga karengane k'ibihekane kubagenzi babo. Ruda izabirwanya. Zarwanya kabi namabi. Ibyenda gusa nkabyo. Tukore ibyiza gusa gusa. Kuko bihari ni byinshi byabuze ubikora. Kuko abakora bakora ibibi namabi. Ruda, uri nziza. Ishaka ry'ubujyohe, urabona.
Berio peaceful political party in humanity, in all world human population is to save, to solve, to supply answers, the realistic ones. Nyawo igifute umushonji nibikihari turi kubitunganyiriza ibirungo nikibyenyegeza tuzagikuraho nabyo biveho abashoramari abize bose abatarize abanyimpano abanyamyuga bahawe n'Uwiteka ku buntu bataguze batanagura ruda iraje kureho ibibi byose byagoye abantu bibabera umwanda tuhindura ibibi byose by'abantu batakekaga batashoboraga ibibi tubigira ibyiza tubisimbuze ibyiza dukora umuti dukora umuti ruda ikora umuti mwaba ruda mwe mukora umuti abaruda kazi mukora umuti mwaturuda tuto tutarafatiranga muntu ngaho ni mukora umuti uyu ni umusaza barafinda Sekikubo Fred umunyapolitike mwiza w'amahoro mpuzamahanga mpuzamakungu ushingiye hani wacu Rwanda muri East African Community na Afrika n'isi yose Imana niyo yamamaza ruda n'abaruda n'abaruda kazino turuda duto tutarafatiranga muntu ruda yakoze umuti irimo gukora umuti izahora ikora umuti ndayibatuye USA to Rwanda Africa the whole world for 20,000 good men causes 2,000 good men causes for Africa and 200 good men causes for the whole Rwanda in Africa. Birumvikana.
abandi byarabagoye byarabananiye ntako batakoze bakoze ibyo bashoboraga bahugiye mu bindi bashoboraga bagezezeho amaboko yabo intoki zabo ariko Ruda izo gukora umuti ugendanye na Theocras n'ubushake bw'Uwiteka imirimo y'Uwiteka twimakaze imirimo n'ubukungu budakungurira ba nyirabwo ahubwo bubahesha umugisha utorotse ku Uwiteka abakuru n'abakiri bato abasaza n'abakecuru birumvikana yabafite ubumuga n'abadafite ubumuga abakire n'abakene turaje Pansi y'umwana w'umuntu ntacyo yagezeze ku mwana w'umuntu bose bazavuga bati iri ni ishaka nyashaka Ruta tuzasenya gereza zose akabi kabishe bafunga umunyapolitike mwiza barafinda Sekikubo Fred amapingo ku maboko no ku maguru no mu rucenyerero muri serikaye akabi kabishe tuzagasenya tubohora abo bose bafungiwe muri gereza kuva mu bwana bakarinda basaziramo bakagwamo ntimwumvishe muri Sudan umusirikare bafungiyemo umuministri muri gereza akiri umusore akavamo ashaje ku ngoma ya Bashir amakuru kuri satellite hafi nabandi mu Rwanda barahari Herya heno tuzasenya amagereza Imana yaremye ibindi byose ntigeze ibaremera gereza mwakuyeho ubwo bwenge bukungurira banyiri kubaka amagereza burabasema imigisha ku Mana muyitekerezeho murayifite n'ubutumwa bw'Uwiteka yarabahaye kubaka gereza icyo mwarakisha mwari kubaka kaminuza amashuri makuru n'ayisumbuye n'abanza n'ay'incuke mukigisha abana ubuhanga bakiri bato n'abakuze mukabaviduriramo abatagize amahirwe abo bose bakaba uburyohe bw'ibihekane aho kubabona nk'ibibazo byanyu kandi ntimwite ku bibazo bo bafite kandi wenda n'ibibazo bafite bifite inkomoko kuri mwe ari mwe mwabibateye murakoze cyane muzabyakire neza umunyapolitiki w'amahoro arababwiye Kuri waishata kadomo ruda kadomo tike muhamagare ku gasaraba 257 384 86 2 mwivugane na perezida nya perezida Barafinda Sekikubo Fred munyapolitike mwiza wa mahoro murakoze cyane